ni koko barenganye burya reka tubavugire munyarwanda nawe munyamahanga uruhare rwawe rurakenewe kugira ngo twubake isi nziza twifuza ni gute ibintu byananirana dushyize hamwe tukabirwanya Ndumva imbeho bana banje. Papa humura ariko izuba naza kugumere neza. Ndumva biri gucika. Mugongo. Oya humura siduhani. Sigo. Papa. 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 Papa yowe. Bana yanjye papa. Kiwemeye koko ko ibi bitubaho mana yanjye ni igiki twagucumayeho koko mana yanjye kwemera ko tuba imfubyi na data twari dufite akaba atakiriho mana yanjye koko Jya wihangana basi ukomeze sibyo kuri gikomeza umugisha Diane kuba nyitaho akabanzanira buri kimwe mana gikomeza umugisha n'ukuri kuba yihangana buri kimwe cyose mana njumuba hafi dizi
ndabizi ko hari benshi bazira uko baremwe bagahohoterwa bazira uko bavutse. Ubumuga si icyaha ku buryo umuntu yabuhanirwa, ndetse nta n'uhitamo aho avukira cyangwa ngo ahitemo uko avuka ameze. Tubavugire, tubarwanire ishyaka, nabo ni abantu nkatwe kandi biragaragara. Urabona ko ntacyo mba ntakweretse, si ubibona se? Njye ntacyo ntazagukorera. Nsubira ariko. Ndahita nkongeza indi mpano nziza. Diane, surprise! Wow! Yonye, iyi niyo bita kukaracu. Natumije mu mujyi w'Ubushinwa. Wow, siko nari keza. Kaje nimugoroba uri kaje n'indege ya Qatar ya saa tatu. Nagakunze. Ubu kikije kukwambika imiringa, rwose nkayikuzuza. Sheri, ndagukunda. Nanjye ni uko. Kandi ni ukuri bizahore gutya rwose, si byo? Urabyo ufite Diane, kirasa neza n'aka kantu mbi. Urabijyanye ubundi genda tegura. Ubundi umuntu uzakuvuga nabi, nzemera umuhingishe kaburimbo.